ngo vanzi anzi niga mu kagira 20 n'ingahe uyu nguyi abazava mu kwakira azajya mu ishuri kimwe cyo kabiri cyatangira mu wambere kinyejana ndova mu kwakira azajya Reka rero mbasuhuze bakunzi ba Olivia TV show aho muherereye hose mu Rwanda, muri Afrika, Iburayi, Asia na Amerika. Nyumwe hariko abari muri Chicago niho Olivia n'umuryango we bari. Yes. Kagaseke rero nabasezeranije ko nzagapfundura uyu munsi ndagapfunduye muri kureba ni kumwe n'ibyamamare. Haraburamo Kanyombya hari nabandi bake. Yako na Kanyombya no butaha wenda azaba hari. Iburyo bwa ibumoso bwanje hari iyi mirindi nzovu nzovu viste n'umupira mwiza w'icyatsi wanditseho Olivia TV show. Olivia TV show. Aha. Hirya ye hari wa mama mugira amazina menshi mbarayishoka sinamye uko nabibara. Bamuzi nk'umuntu w'umugome ariko akagira umutima mwiza cyane meze nk'uwigiharara cyangwa se wifi. Burya ngo ifi nta mutima igira. Ifi nta mutima igira. Hafi ya ntawe. Uzi ko ifi ngiye kuyiroba ikagucika gusa ikiruka. Mu masegonda 10 tigaruka mutima ku ruhande rero ni barushya ihamba bitanyaga hene gasongo barushya ihamba bena bari barebare ko hamba biragora. Ok, ndabasuhuje rero mbifurize ikaze kuri Olivia TV show. Ibyacu nakagaruka ni umuriro gusa nayo ngo nzovu abasuhuze ubundi kwinjira mu kiganiro nzovu suhuza abantu bose wongere n'ijwi rero yego nongere nsuhuze inshuti za ITV channel cyane cyane abakurikirana Olivia TV show. Imana igihora ibarinda igihe cyose. Ok, tugeze kuri uyu mubyeyi uvuga amazina yawe niba ushaka turiza kuguhamagara muri iki kiganiro simbiza. Njye nitwa Iyamuremye Hawa. Amazina yanjye asanzwe nkaba ndi umukinnyi wa filime nyarwanda. Yego. Tukuzi muri filime nyinshi rero hari umaze gukina filime zingahe nibura? Ni nyinshi wazibara. Reka tukumve ibyo tubwira. Ni nyinshi cyane pe ntabwo nazibara. Ariko iyo namenyekanyeho cyane niyo nakinyemo bwa mbere yitwa Amarira y'urukundo. Nyina nitwa Mutoni. Kwa shoferi? Ndi umugore wa Diaro. Yego. Aha, noneho rero ese ubundi kudasaza? Ego kumana namaze gusaza. Oya, niba nje nkuzi nyiri umuhirimbiri w'umunyagara. Ibeshya saza yambo. Namaze gusaza. Oya, ntuje usaza. None se ubu ngubu uko nari meze 2010 kuko nibwo natangiye sinema. Ubu se niko nkimeze. Kandi ari gusubira kuba umwana ho. Oya, ndabeshya se muri comment ba YouTube. Nje nkurikije igihe nkuzi umva kiragihe. Nta yarafite akabona ko bafite ikibuno. Aha. Bivuze ngo bakomera neza, bakomera neza. Ngo mu bwiza ukajya mu buntu. Himba ari iki? Okay. Tugeze kuri Nyagahene rero. Nyagahene harya amazina y'ukuri na yahe? Amazina njye mfite amazina abiri yonyine. Yego. Nitwa Kayitaba Emmanuel. Mfite izina ryiza. Zina se, ako niriko niri niri konyine se ni izina ry'imfura. Uyu nguyu baraturanye hari ibwami uyu umwana kangahe wanyu ko nyagahe ngende umwana wa 9 wa 9 kandi bose ni imfura nkawe 10 ni imfura nkawe ariko papa yigeze kugira gutya kwaje akora mayeri kwaje kwita mu bandi fotokopi gihiri nazari ndende ntabwo ari passport. Mfite mukuru wanjye kwanza nanamusuhuza afande. Yego. General de brigade Mustafa. Yego. Kanombe wanjye nge yo mageze banere amasaruti bagiye. Bazi ngo ndi kubera kuri photocopy. Okay, hanyuma rero Kayitaba Emmanuel hana batari bazi amazina yawe. Yego, wowe wakinye filime nyinshi. Uyu munsi nashatse kubazana nk'aba legend muri uyu mwuga wa sinema. Filime wakinye zinge mu byukuri yeranije. Ngiye kuzibara keretse nzitondetse gutya ureba amasede. Amasede ntiwabo yagusumba gusumba byonyine yakora nka etage. Yego. Hanyuma ubona ibanga ari irihe cyangwa se impamvu yatumye iryo zina rya Nyagahene ariyo tari ruta andi mazina? Ya. Nyagahene ni izina ryubatse uwitwa Nyagahene. Yego. Umuntu wabitekereje nanaboneyeho kumusuhuza nawe yitwa Habyarimana Charles. Yego. Umuhanzi cyane. Yego. Nandika nzovuga ku Nyagahene rero. Njye ubwanjye nanjye ubwanjye bijya bindenga nkavuga si ndabigenda ndabyitwaramo gutyo.
ibyira ahantu inyega ako nizina rikubakiye ibigwi yego hanyu ari bo mwebwe mwatanye izina rya nyagahene na nzovu ndake ko maherewe rimwe ni muwe mwaka 2002 2002 ubwo umubyeyi we yarataravuka muri sinema oyo yarakiri umwana naye naraza muri sinema burya se ko gena tangiye 2010 ubu ni se mahoro dufite uyu munsi cyangwa se hawa yamuremye ni ufite imyaka ingahe ego sema ivugira kuri kamera reka ukigira icyo nzovara ushatse wavuga niyo mpamvu ndi kuvuga ngo ntujye uhinyuka ntusaza burasubira inyuma ntabwo ntuzana kenyuka ariko ntuyivuge niba hari ibyo wakwangiza impamvu atayivuga hari abana batoya abantu bahita biruka bakibyiruka bamuterete yego kandi aramutse avuze ati muri ugero ngo mfite 40 bititatu n'umunani abantu bahita biruka ahita biruka urumva none rata mahoro muri urugendo rwa sinema niki cyakuvunye muri urugendo rwa sinema urebye nta kintu cyamvunye uko nubundi ni ibintu nakoze numva nkunze ni ibintu nakoze numva nshaka namye numva nta kintu na umustar kera numvaga nshaka kuza nzamamara ariko sinazi ngo nzamamara mu biki mu buhe buryo yego ubwo rero muri 2010 nibwo natangiye urugendo rwa sinema mu byukuri nibwo bwa mbere kamera yari ingezeho ariko mu buryo ki nactingagamo buri muntu wese yarazi ngo ni ibintu nsanzwe kandi mu byukuri ubwo nibwo bwari ubwa mbere yego mayira y'urukundo urebye rero muri make nta kintu kigeze kimvuna kuko ni ibintu nakoze numva nkunze ni ibintu nakoze numva nshaka none se buretse ndakugeraho kuki abantu bakubona inyisho y'ubugome kandi ubusanzwe ukaba uri umwana mwiza byo ubyakira ute ntabwo birajya birakubera imbogamizi muri sosiyete byambereye imbogamizi cyane ngitangira sirtu nko muri filime y'amarira y'urukundo byo nakinaga ndu umugome cyane usibye ko filime nyinshi n'ubundi nizo sene nkunda gukina nizo sene usanga bakunze kuma sene z'ubugome kandi mu by'ukuri nkazikina neza yego icyo ni cyo kikwereka umuactrice mwiza n'isi umuactere mwiza nuko sene zose ahawe arazikina kandi akazikina neza nakinye ndu umugome nakinye ndu umupfumu nakinye ndu umurozi nakinye ndinda aya nakinye mbega ibintu byinshi nko mu rugo rwanjye byo nakinye urabizi twakinanye uri umugabo wanjye nakinye nakinaga ndindaya naragutesheje umutwe kandi ubona n'ubusanzwe wawundisha wowe biragaragara aha none tuba tukuvuyeho nyagahene wenda wegeze mikoro cyangwa kugivuga cyane nta kibazo ubona ari iki cyakubangamiye mu busitari bwawe umaze gufatisha izina aho zose bakakumenya wabangamiwe n'iki ikintu cyambangamiye ntabwo mvuga ikintu ndavuga abantu yego Nzovu yarambangamiye mu buhe buryo aha ndaza kubisobanura mu kanya singiye ufite ijambo yego abangamiwe na nzovu yego mbangamirwa na kanyombya mbangamirwa na bawundi bamwita nde mukarujanga imiterere yanyu rero yego niyo yambangamira hari filime nigeze nkubonamo uri pasteur nimba twaga biri hanze nge nari nyiri umuhiri imbere nkiza i Kigali za 2014 mbone indeshyo yawe ubusumbura uyongo cyangwa uruhaburuzi ukina na wa mugabo nimba ari wari biri hanze unyine indeshyo ukuntu watambuka guri ko uri kujya kurunguruka wa mugabo yagiye muri douche uri kujya kumurunguruka kugeza muri ya mihaha mwiza cyane witwa Aline sinzi niba mumuzi aragakwa kitwa Aline kagakara kamwe kagafundi kakenjeniyeri gafite ubuguru wagira ngo ni misomo yambutse ubwacu kari keza neza ni Aline neza none uzakarebe ugaseka nibwo kaba keza cyane kubi ako urebye nabi kagusekeye kenshi wo warongora sibyo yakunaniye ariko gataze cyane warongora yego hanyuma rero ako gakubwa tugasuze tunamubwira ko yitinyutse akajya kubaka kandi hari ababitinya buriya yurira igikwa amayetaje arayubaka harya Aline yigeze kumpamagara rimwe uriya mukobwa yigeze kumpamagara rimwe nimba ari fera betura mukubise kwitako yakomeretsa ariko nyine mu kazi ariko kwa muganga ni risque du métier ya France ariko namubwiye ni humura bibaho izo nyine ni impanuka zo mu kazi ariko none ubonye inzu yubatse ngeri nigeze kumubaza ni se ko nko gutera igipanu bisaba imbaraga kugira ngo bajye bashyiramo ni matimasi n'ibiki kugira ngo usange ibintu biri ku murongo kugira ngo usange ibiri ku murongo niko mbona usaba imbaraga z'abagabo bikora gute ati buriya njye iyo ndi hariya ntabwo umenye ko ndi aba ari umugabo nyine kandi koko nta murimo n'umuntu agomba gutinya tugende abakobwa dukurikiye umurimo wabo w'ingufu
wabuhoro umurimo w'abagabo nta murimo w'abagabo umurimo w'umugabo n'umwe umugabo atashobora no gutera inda umurimo umugore yakura umugabo atashobora no gutwara no gutwika ibindi byose tubihuriyeho nte kugira umugabo uzasuzugura umugore ngo nturenze umurenze wose gutenga wose gute kandi urirenga rewe abasigaye bambara amapano bakagenda okay reka rero warine tumubwira ngo akomereza mbona asigaye arashotse n'ibya YouTube nawe aburaya yagashaye ibiganiro washya n'ukuntu yubaka aha imana imuhe umugisha yes reka tubyihorere rero hanyuma rero tugeza kuri nzovu nzovu abantu rero uretse mahoro watanze mu kazi nyagane mwinjiriye rimwe ntabwo ninjiriye rimwe nawe yaragutanze se cyangwa umutanze yewe twari twinjiye igisirikare se we nyine mwe mutangira uyu murimo sinema mutangira uyu iyi ndasira sinema Yesu Kristo nino tanze undi waje mbere se ninde abanyagahene ni filime yose bakinye yajyaga ica kuri televiziyo kanuma uramuzi wowe mwarakoranye barayikinye ariko nyagahene ashobora kuba ari we wabanje banyaganye nibo babanje ariko twebwe ngewe nyina wa mbogo mukarujanga sharabye imana yadushyizemo nyuma na nyina wa mbogo twinjiyemo rimwe ngewe kuko twebwe twagiyemo dukina filime bitaranira kubaho 2006 okay noneho rero nzovu ubona filime yarakugejeje kuki mu bijyanye n'imitungo cyangwa se mu bijyanye n'imibereho urabona filime ziba filime twahereho bwa mbere navuga ko nta mafaranga yari arimo kuko natwe abagosi bacu barashoraga batagaruza icyo gihe hariho ikintu cy'amasedi amasedi yaracuruzwaga mu mujyi bakayaranguza kwa mapendo natwe akenshi natwe twaracuruzaga baduhaga amasedi tukajya no kuyapirata nabyo twabikoraga nyine kugira ngo tubivuga amafaranga yo kurya si ibyo kuko icyo gihe nari mfite umugore ntabwo se mwarohamye mu kivu ariko waroha mu kivu ntupfe ikivu urakizi wenda icyo gihe n'amafaranga yari arimo kuri ubu nyine ubona iyi indasitiri ya social media turi gukoreraho ubona bikumariye iki mu buryo bw'imibereho urabona ya YouTube channel aho yaziye kuko dukina ziriya filime za mbere nk'izo ba Mutoni bakina amarayo y'urukundo natwe tunaharanira kubaza ziriya zishya n'ikigali si ikigoma cyagiye nta YouTube channel y'abagabo kuko iyo YouTube channel iza ko yatangiye kiriya gihe ubu tuba turi abakire okay noneho rero reka mbwira n'udukurikiye ikintu ubu hari filime y'uruhererekane ndi gutegura izaba irimo njyewe n'ubundi na mahoro nitwe ba acteurs principal n'abandi mushobora kuzajya muyizamo ariko noneho umuzi wayo ni njye nawe kakavuye mwatubonyemo mu rugo rwanjye mahoro arimo mahoro ari mubi ashobora kuzaza asa muri reya sura ariko ndababwiye ngo ni filime mugomba kwitega muri benshi vuba cyane rwose tuzaza gukora amayeri umuzi wayo ni urugo rwanjye n'amahoro tugomba kuza baturimo muri famiye namwe umusaza nzabo basaba nta kibazo ndabizi ko muhari muzaza ndajya ngo uru ruhando rwa sinema twe kurucutsa ruracyari rurerure dukore cyane abazadusapotinga tubibabwire barashoboye rwose baze bashoremo n'ayandi dukine filime kuko njye nibona nishyuzwa ngo filime urugo rwanjye rimwe nimwe nkabura ibintu nsubiza ejo nimerutse Nyirangarama hari abafana bacu bariyo cyane ibyo naguraga bibagirwaga kubimo bateye ubundi wowe ruwi amahoro ntabwo ari akwica ubundi se ari hehe kuki mutazananye ifilime kuki tutari kuyibona nkabura n'ubusobanuro none se anite wamushyizeye nkabwira ni muhumure hari indi iri kuza nayo ijya gusa na ya yindi bati uko mwabigenza kose uzagaruka hano ufite amahoro cyangwa anite mwazananye reka mbabwire ni rero turaje kandi tuzaza nk'uruhara ubudasubirayo uruhara iyo ruje ruba rwaje uzarebe na yakari yashyiramo tenti rero ukangaruka mu ruhara ukagaragara none se warebye wakwihereye oya njyewe ni uruhare oya hajemo atangiye kuzana imisatsi atangiye kuzana imisatsi nubwo wasokoza kamiriyoni reka mwibarize iyi sinema wowe ndabizi byinshi yakumariye wenda ntare buvuye ariko wenda akantu gato kagasasangira yanzu uracyayifite ariyo ni ku giti cy'inyoni ni hehe reka ntayo mfite yagiye he urambeshye yagiye he reka ntayo habe mu gishanga amazi arayijyana oya nayo oya urakubitinye rero sinzi iyi nyungu ikoreye ahandi hawe ikigaragara cyo kuba umumama mwiza yubatse mu manegeka ok filime yakumariye iki wakwemeye iki
kuvuga ngo njyewe ntandukanye wenda n'ibyo Nzovu yavuzeho sinema wenda tu urabona tutangira filime twacuruzaga ku masede bitandukanye n'ubu ngubu wenda umuntu akora filime akayishyira kuri YouTube kera rero twebwe twabonaga amafaranga menshi kurenza ubu kuko burya iyo ukora filime ukagira ayo wabonye rero kumariye iki sasa nyine ndacyavuga nuvuga ngo iyo ukina filime ukageraho uhembwa miliyoni nuvuga ngo shahara cyaragiye cyanyu cyane rwose miliyoni arahembwaga ku mwaka ari ukwezi kuki iyo twasohoraga filime iyo twasohoraga yari filime irangira kwanza oya yari amaserura amaherero twebwe ukuntu twabikoraga twebwe amahera y'urukundo yatwari groupe y'abantu bagera nko kuri batandatu none ukuntu twayikoraga twarayikinaga twamara kuyikina twari dufite umushoramari agahita yigura nuvuga ngo ibintu byose byari bikenewe muri filime umushoramari yarabikoraga n'abakinnyi niwe wabahembaga nuko kabafata miliyoni ya 2010 genda cyabi ndacyakubwira nuvuga ngo njyewe ni njyewe yagiye kagura mu manegeka nuvuga ngo njyewe njye na Fabiola nitwo twayandikaga narabibonye noneho ni njye wari director wayo nuvuga ngo nahembwaga kuba nandika filime nahemberwa kuba director nahemberwa n'umukinnyi nuvuga ngo nahembwaga gatatu nuvuga ngo rero njyewe ayo ngayo nahembwaga nk'umukinnyi twahembwaga amwe n'iyo groupe yose noneho nkarenzaho kuba director nkarenzaho kuba umukinnyi nako umwanditsi nuvuga ngo rero twebwe rwose iriya filime y'amahera y'urukundo twayirangije duhembwa miliyoni arenga oya ni ukuri ku Imana ntabwo ndi ya buri muntu nise maho urumva kiragiye 2010 miliyoni yabaga ari menshi aha nicyo rero ngiye kukuganisha ayo mafaranga ntabwo umuntu yagendaga ngo yapfushe ubusa waragendaga ugakoramo ibikorwa bisanzwe akana gutunga no mu buzima busanzwe dore ko nta kandi kazi umuntu yabaga afite bitandukanye n'ubu ari ukwishyura abana amashuri n'ibikigo bitandukanye n'ubu ubwo rero niyo mpamvu ndi kuvuga ngo ifilime twakinaga kera itandukanye niyo turi gukina ubu ubungubu ayo uhembwa ntabwo ari kimwe nayo twahembwaga kera nyine icyo gihe ikintu ubona cy'ukuri wakuyemo ni igiki n'ubukibuka pe ni byinshi wenda ntaza kurondorera hano kuri wavuze ko ntabwo naza kubirondorera hano nyinshi ndondogozi ku mwanya wo kureba ibyo wibagiwe ntabwo naza kubirondorera basi bwa kantu kamwe ntubirondore nyine oya ni byinshi ntabwo naza kubirondorera yavuze ko yashatsemo umugabo n'uzi umugabo apfa amafaranga yaramuguze yaramukoye se icyari gihagije ni uko byari bintunze mu gihe nta kandi kazi nari mfite noneho kuri ubu ho ufite n'ibyuma mu menyo seka ariko bihanire arewe abatuye muri filime urwo rwanjye tukiyitangira ugira ngo wari ufite ibyuma mu menyo ariko tugiye kuyisoza ibintu byako bivuze ngo harimo agafaranga nyine amafaranga ntabwo uyu ibitenge ngaho uri umugore w'umusirimu ni ukuri pe sinema iragabura singiye kubeshya sinema iragabura itunze abantu benshi n'ubungubu kandi iracyadutunze mwarangiza ngo murasaza musaza irahera wasaza ariko nyagane tuvugishe ukuri nimba waratangiye na Nzovu no kubona ibihumbi 100 ari urugamba ari ukubaka izina gusa noneho 2010 yinjiyemo ari umwanditsi akaba na direct icyarimwe ukabona filime iri kumuha miliyoni mani kiragiye miliyoni niwe ishora mu butaka wagura amahigite n'amahigitari kugira ngo se muri uwo mwaka wa 2010 ibibanza byaguraga make ni nta Kigali ikibazo cyari nkanga yaratamaho ndabizi ko ari Kigali 400,500 oya icyo gihe hariya kuri Norvege hariya batangiraga n'ubuntu aho umuntu yazaga kukubwira ati reka nguhe byibuze ukanacanga kubera ko hariya ukanacanga ariko uhageze muri zingara Norvege miliyoni 8 20 renga igira ibite 20 ikibanza bahaguheraga ubuntu ukavuga turamenya uramenye hari abantu bagendaga babaye ubuntu bakaha hari umumotari wajyaga uza kumfata ibyo bavuze n'indo ya de pasta yego ndwirebo yego bafashe umumotari ujye wakikisha ko ugeze kwa Nyagahene saa 12 za mu gitondo uza no kumucyura umumotari yabaga bayita uza mu murenge wa Kigali yego ahambwira umurenge wa Kigali ni hagana he ntasaka muri mapu nkabura noneho araza ubwo arambwira ati uzi kugira ngo mvi iwanjye saa kumi n'imwe za mu gitondo nkagera hano saa 12 kugira ngo tugende tujye mu kazi hariya za Norvege hariya ati waje nkaguhire ndavuga anjyana iwe anyereka ibihuru ati nushaka kuva hano ujugunye umujugujugu
ugeze hirya ndavuga na pana ntabwo naturana yewe impyisi zaze inzange hano ngewe ngaho urumva nyaga none nyagaye natarahanze ariko ubuntu s'il vous plaît n'est batarahanze bivuze ngo mahoro umukire ubikiranye n'umukire ariko kuri ubu uri mu kazi kahe muri iki utahugiye muri sinema kazi ka buri munsi akazi gasanzwe ni ukuvuga ngo ni akazi nyine bisanzwe nk'abandi bose ko mu rugo ariko abandi bose abantu bahuza akazi nk'umuntu urugero umuntu ushinzwe umutekano w'umusekirite ari mu kazi umuhinzi ari mu kazi n'umujura nawe ari mu kazi indangamijwi ni mu kazi ntiyaze mu ntabwo yabura ko zivuga wowe kuri uwo kazi kuko gasanzwe ni akazi ni akazi nyine ka buri munsi njya gukora nkahemberwa ku kwezi ni kakandi wana ko mu rugo gatunganya amafu oya nawe gatunganya amafu gafasha nyine abana ni ukagira ibanga wakavuga ni kanya ko uvuga ko gatsinda uya ntabwo ari ngombwa ko nkavugira wenda kuri kamera none se niko gatumye ucya cyane cyangwa hari irindi banga sha urebye niko urega karagabura muri ibyo kugenda ntabwo ari mu rugo no kwirirwa mu rugo neze kuri ubu maho wagushaka ari nyine ari proje ibonetse nk'iyi ndiko kuba tugiye kwinjira namo ntabwo kazajya kakubuza kuboneka neza atabonetse ahubwo yambona akazi nkora ntabwo kabangamye pe kaba gasaba kwiporogarama upfa kuba utari bubicira akazi kawe nanone ntabwo bakubuza kuba wakora akandi kazi none se akazi gusa ikindi ndasubira nyuma gatoya aho kugira ngo usaze urusheho kubyiruka sibyo n'ubusirimu byo birumvikana kuko wenda niko iterambere rishobora kugenda rizamuka ibanga ni irihe kuko urabona umuntu y'imyaka basigaye bafite agakoni ibanga ni irihe nyine ibanga nuse ko nanjye wamuganira ngiye kukwibeshyaho agakoni oya arosho kubangana ariko niba njye muzi 2010 njye naragahungu kari aho ngaho none ubu ngubu ndafata ijambo nkajya mu bukwe gusabira umusore kandi bakaba mu mugeni iyo murebye iyo nanyagaye ni nyagane si ushaje ugende umusaza ariko nyagane rashaje unyitondere umenye ko imyaka hafi umunani imyaka 12 wanyagahene uyu ngubu atarana ibirori bya nyagahene ntabwo kibabara mu maniveriseri bavuga yubire uyu nuko ninza 60 ariko burango ifundi mutangiye kunwerera burya ngo ifundi niyo yigabura amafiriti ndikubyumva kubi inde ndabite 30 rubona ngo zanzu uwo kagira 20 n'ingahe uyu nguyu abanza ava mu kwa cyenda azajya mu ishuri kimwe cya kabiri azatangira mu wa mbere kinyejana ndava mu kwa cyenda azajya mu wa mbere ahubwo wamukumpitira ku ishuri nakubazaga nti uramutse umwogoshe ukavana ubwanwa akambara akakabutura ntabwo kakwambara kakaza mu mushinga wanyu oya kandi mu maso ubona gatogose wajya na kanyama karagwingi mu maso uhita ubona ko akuze ko akana gato kagwingi ntubuze kagwingi ariko uyu mutwe waragwingi ungana utya warakogose uzi ko nika mitawe umena uzi ko nika mwihetse amabita umena kubera icupa amasanga ni yaramenetse kandi afite itatu n'umunani niyo nkunda kureba mu ntuza ibintu bishashagirana kuki ubireba mu kabizi ko byica amaso cyangwa ureba mu bisukika byica amaso ibisukika rero ibisukika ari ibitumuka ibitumuka wenda ifusi ibitumuka ni ibitabi oya ibitumuka ni byinshi ntabwo ari ibitabi ni ifu y'ubugari ari ibarizo riratumuka urabona ngewe ari parufe oya ni ifu y'ubugari wowe ntuye hafi y'igaraje turi ku gicaniro amamodoka yose bya byuka by'umukara nibyo bikumena amaso ok rero turi kugana ku musozo w'iki kiganiro mbabwira ko ubutaha wenda tuzashaka timu nk'iya kutwongeramo abandi bantu nzova sangoza nako kanyombya ageza hano kutukaganira bijyanye no kwidagadura gusa ntabwo ivumbura amatsiko nk'iri tujya turijyamo kandi namwe ntekereza ko bitarangiriye ahangana ntabwo turinjiramo indani tumenye ngo abasitade dufite muri sinema urugendo turimo abana basigaye bari gushoka nanjye bimaze imyaka nk'itanu wenda na ba diyaro ye diyaro buriya diyaro ariko buriya maho fabiola kumubona biroroha
cyane rwose arahari ubutamu gutumye mwaza cyane kabisa ni inshuti yawe nawe abifata nka sinema ntabwo abifata nka muna bamugiriraga sha Fabiola nyina mu buzima busanzwe ni inshuti yanjye pe aracyagira umutima mwiza kuva na kera kwira idiko atantumiye se nako nawe nkubaza ngo ngubwo nkunze kugwanda we ntuje uboneka waranumye ndabura naragutumye ndakubura ariko ajyo mbwira ko ngiye ko tureke ni ride n'ubuzima busanzwe ariko buriya wanansura nta kibazo naye yagira hirya ride n'iyo ngize ngusuye mbere se ko bagira ngo tuje gushutinga ngusuye ne bagira ngo tuje gushutinga oya ariko ibyo warye ku ride no mu buzima busanzwe wazuka mu buzima busanzwe ngusuye tugakena gushutinga wabona kamera oya pana kuza ku nkamera mu rugo ndavuga ipirawo nawe uza gufatijwe gusa nkari kuri coding reka ntabyo gufatije icyo gihe wabunsuye urumva ubundi tukaganira bisanzwe ntawe gushyira mu rugo rwanjye mu rugo rwanjye ari kwibaza iyo foto ntabwo nari mpaye noneho rero reka ndusazanye aba bantu ubutaha ni iritsinda ubona ko dukiganira ukwabo tukazananya Mahoro na Fabiola wo muzaba muri kumwe na Diaro yinjire mu itsinda ry'abantu batatu mutwemere ko tuzaboneka noneho abantu uzajya muzamfasha kubashaka reka noneho nyina wa Mbogo na Nzovu bazadukiganira ukwabo na Nyagane nubwo yagiye Mukarujanga tuzamuhuza nande Mukarujanga yahura na Bakanyombya na Kigirabo yaka n'umuhirere yaka n'uwavuwa yaka n'uweje n'umuhirere ahubwo se niwabahuza uyu n'uyu na Mukarujanga yego reka rero mbabwira ngo mukore subscribe mutarayikora mu sharing ibiganiro mutange comment ibyo mudusanzwe tuzaba hatuhari kubera mwe iyo ni Olivia TV show turabakunda cyane iyo ni Olivia TV show Imana iba umuntu mukunda ni mabuja wacu tujye tumusabira imigisha ajya haha aronke kugira ngo natwe tugire icyo bivuze ngo ibwami habonetse amafunguro cy'amazimano rubanda bibageraho nakomeze barayabona nakuru muhira ariko nakuru muhira gahirime ku mabuye udatumanukana n'urakije Imana yo mwijuru ibahe imigisha myinshi kubaho kurama no kuramuka imyaka 2000 mwakoze cyane thanks